Amasengesho ya mu gitondo. Nyagasani, bumbura umunwa wanjye, maze ururimi rwanjye rutangaze hose ibisingizo byawe. Umuryango watowe n'Imana, ngwino uramye umutegetsi wawe n'umushumba wawe. Zaburi itumira, Zaburi 94. Nimuze tuvugirize impundu Uhoraho, turirimbe urutare rudukiza, tumuhinguke imbere tumurata, tumuririmbire ibisingizo. Kuko Uhoraho ari Imana y'igihangange, ni umwami w'igihangange asumba imana zose. Niwe ufashe imizi y'isi mu kiganza cye, maze akagenga n'impinga z'imisozi. Inyanja ni iye, ni we wayiremye, n'ubutaka bwumutse bwabumbwe n'ibiganza bye. Nimwinjire duhine umugongo, twuname dutere ivi imbere y'Uhoraho waturemye, kuko we ari Imana yacu, natwe tukaba imbaga yo mu rwuri rwe, n'ubushyo buragiwe n'ikiganza cye. Iyaba uyu munsi mwakundaga kumva ijwi rye, ntimugundirize umutima wanyu nk'i Meriba, nko ku munsi w'i Masa mu butayu, aho abasekuruza banyu banyinjaga, aho bangeragezaga, nubwo bari barabonye ibikorwa byanjye. Mu myaka 40 nazinutswe iyo nyoko, maze ndavuga nti: ni imbaga y'umutima wararutse, ntibazi amayira yanjye. Nicyo cyatumye ndahirana uburakari ko batazinjira mu buruhukiro bwanjye. Niba Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Muryango watowe n'Imana, ngwino uramye umutegetsi wawe n'umushumba wawe. Ijoro ryigiyeyo, naho umunsi nguyu uregereje, nimwikwize intwaro z'urumuri. Igihe tugezemo, muvandimwe, ni icyo guhaguruka tukaba abana b'urumuri. Nimuhunge ibikorwa by'umwijima, nimukore ibikorwa by'urumuri, kuko ari byo ntwaro z'urumuri. Ijoro ryigiyeyo, naho umunsi nguyu uregereje, nimwikwize intwaro z'urumuri. Kanguka muvandimwe, kanguka wowe usinziriye, umva Kristo araguhamagara. Ari ku rugi rw'umutima wawe, mukingurire aze mwibanire. Umva ijwi rye, ntunangire umutima. Ijoro ryigiyeyo, naho umunsi nguyu uregereje, nimwikwize intwaro z'urumuri. Arashaka ko mwibanira ngo iwawe ahagire iruhukiro, umutima wawe ugire ingoro ye. Mwemerere aze mwibanire, akuruhure ibikunaniza kandi aguture ibikuremereye. Ijoro ryigiyeyo, naho umunsi nguyu uregereje, nimwikwize intwaro z'urumuri. Menya ko ubuzima buri muri we kandi ko rwose ari we rumuri, maze umusange akumurikire. Urahirwa numenya urwo rumuri, ukemera ko rukumurikira, ntabwo uzigera ujya mu mwijima. Ijoro ryigiyeyo, naho umunsi nguyu uregereje, nimwikwize intwaro z'urumuri. Zaburi 117. Gushimira Imana mu ngoro kubera umukiro yaduhaye. Nimusingize Nyagasani, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Nimusingize Uhoraho, kuko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe ruhoraho iteka. Imiryango ya Isirayeli nibivuge ibisubiremo, iti: urukundo rwe ruhoraho iteka. N'inzu ya Aroni nibivuge ibisubiremo, iti: urukundo rwe ruhoraho iteka. N'abatinya Uhoraho nibabivuge babisubiremo, bati: urukundo rwe ruhoraho iteka. Mu magorwa yanjye natakiye Uhoraho, maze Uhoraho aranyumva anshyira ahantu hagutse. Uhoraho turi kumwe, nta cyantera ubwoba. Umuntu wagira icyo antwara yaturuka he? Uhoraho turi kumwe, arantabara, maze abanzi banjye nkabarebana akajogo. Ibyiza ni ukwisunga Uhoraho aho kwiringira abantu. Ibyiza ni ukwisunga Uhoraho aho kwiringira abanyamaboko. Amahanga yose yari yantangatanze, ariko ku izina ry'Uhoraho ndabatsemba. Bari bantangatanze impande zose, ariko ku izina ry'Uhoraho ndabatsemba. Bari bantangatanze nk'amarumbo y'inzuki, ariko bazima nk'umuriro w'ibitovu, kuko ku izina ry'Uhoraho nabatsembye. Bashatse kumpirika ngo bangushe, ariko Uhoraho arantabara. Uhoraho niwe mbaraga n'icyivugo cyanjye, niwe nkesha agakiza kose. Impundu z'ibyishimo n'iz'ubutsinzi nizihore zivuga mu ngo z'ab'intungane. Baririmbe bati: "Indyo y'Uhoraho yagaragaje ibigwi. Indyo y'Uhoraho yarihanukiriye, maze indyo y'Uhoraho igaragaza ibigwi." Oya, ntabwo nzapfa, ahubwo nzaramba, maze mpore namamaza ibikorwa by'Uhoraho. Ni koko Uhoraho yari yampaye igihano gikaze, ariko ntiyagejejeho kungabiza urupfu. None nimukingurire imiryango nyabutungane, maze ninjire nshimire Uhoraho. Dore irembo rigana Uhoraho aho riherereye, ab'intungane ni bo baryinjiramo. Reka ngusingize Nyagasani, ko wanyumvise maze ukambera umukiza. Ibuye abubatsi bari bajugunye niryo ryahindutse ibuye ndemyanzu. Uhoraho niwe wagennye ko biba bityo, maze biba agatangaza mu maso yacu. Nguyu umunsi Uhoraho yigeneye, nutubere umunsi w'ibirori n'ibyishimo. Emera Uhoraho, emera utange umukiro, emera Uhoraho, emera utange umutsindo. Nihasingizwe uje mu izina ry'Uhoraho. Tubifurije umugisha mu ngoro y'Uhoraho. Uhoraho ni Imana, aratumurikira. Cyo nimukorane, mutambagire mufite amashami mu ntoki, murinde mugera ku mpembe z'urutambiro. Niwe Imana yanjye, ndagushimira, Mana yanjye, ndakurata. Nimusingize Uhoraho, ko ari umugwaneza, kandi urukundo rwe rugahoraho iteka. Niwe Imana Data na Mwana, Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nimusingize Nyagasani, kuko urukundo rwe ruhoraho iteka. Igisingizo cy'abasore batatu. Singizwa Nyagasani, Mana y'abasekuruza bacu, himbazwa kandi uratwe iteka ryose. Ntihasingizwe izina ryawe ritagatifu ryuje ikuzo, niririmbwe kandi riratwe iteka ryose. Singirizwa mu ngoro y'ikuzo ryawe ritagatifu, ririmbwa kuruta byose kandi uratwe iteka ryose. Singirizwa ku ntebe yawe y'ubwami, ririmbwa kuruta byose kandi ushimagizwe iteka ryose. Singizwa wowe umenya iby'ikuzimu ugateka ku bakerubimu, himbazwa kuruta byose kandi uririmbwe iteka ryose. Singirizwa mu bushorishori bw'ijuru, ririmbwa kandi uhabwe ikuzo iteka ryose. Biremwa bya Nyagasani mwese, nimusingize Nyagasani, nimumuririmbe kandi mumurate iteka ryose. Niba Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ibaye n'ubu n'iteka ryose. Amina. Zaburi 150. Alleluya, nimusingize Nyagasani, alleluya, alleluya. Nimusingirize Imana mu ngoro yayo ntagatifu, muyisingirize aho itetse ijabiro. Nimuyisingirize ibigwi yagize, muyisingirize ubukuru bwayo butagira imbibi. Nimuyisingize muvuza akarumbeti, muyisingize mucuranga inanga n'iningiri, muyisingize muvuza ingoma kandi muhamiriza, muyisingize mucuranga ibinyamirya, muvuza n'imyirongi. Nimuyisingize muvuza ibyuma birangira, muyisingize muvuza ibyuma binihira neza, Ibihumeka byose nibisingize Uhoraho. Niba Imana Data na Mwana, Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, niyubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Areruya, nimusingize Nyagasani. Areruya, areruya. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Dore uko Nyagasani Uhoraho avuze: Nzabuhagiza amazi asukuye maze mube abasukure, mbahanagureho ubwandure bwanyu bwose, muce ukubiri n'ibigirwamana byanyu byose. Nzabaha umutima mushya, mbashyiremo n'umwuka mushya. Mu mubiri wanyu nzakuramo umutima w'ibuye, nshyiremo umutima wumva. Nzabuzuzamo umwuka wanjye, mbatere gukurikiza amategeko yanjye, mwubahirize amabwiriza yanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana, turishimiye Imana. Ndema mu mutima usukuye, Mana yanjye, vugurura roho yanjye. Mpa kwishimira ko wankijije, vugurura roho yanjye. Ubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ndemamo umutima usukuye, Mana yanjye, vugurura roho yanjye. Igisingizo cya Zakariya. Ukora ugushaka kwa Data, uwo niwe muvandimwe wanjye, niwe mushiki wanjye, niwe mama. Nihasingizwe Nyagasani Imana ya Isiraheli, kuko yasuye umuryango we kandi akawukiza. Yatugoboreye ububasha budukiza mu nzu ya Dawudi umugaragu we, nk'uko abahanuzi be batagatifu bari barabitumenyesheje kuva kera, ko azadukiza abanzi bacu, akatugobotora mu nzara z'abatwanga bose. Yahagiriye impuhwe ababyeyi bacu, maze yibuka isezerano rye ritagatifu, ya ndahiro yarahiriye Aburahamu umubyeyi wacu, avuga ko namara kutugobotora mu maboko y'abanzi bacu, azaduha kumukorera ntacyo twikanga, tuburangwa n'ubuyoboke hamwe n'ubutungane iminsi yose yo kubaho kwacu. Nawe rero wakana we, uzitwa umuhanuzi w'Umusumba byose, kuko uzabanziriza Nyagasani ngo umutegurire amayira, wowe ukamenyesha umuryango we umukiro, bazakesha kubabarirwa ibyaha byabo. Koko Imana yacu igira impuhwe zahebuje, ari nazo zatumye izuba rirashe hamanuka mu ijuru aje kudusura, akabonekera abari batuye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu, kugira ngo atuyobore mu nzira y'amahoro. Uhubahwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubahwe n'ubone iteka ryose. Amina. Ukora ugushaka kwa Data, uwo niwe muvandimwe wanjye, niwe mushiki wanjye, niwe mama. Ibisingizo n'ibisabisho. Kristu Mwana w'Imana nzima, gira impuhwe utwumve, Ha abatuye isi ubutabera n'amahoro. Gira impuhwe utwumve. Huriza muri wowe abemera izina ryawe. Gira impuhwe utwumve. Erekeza abantu bose mu rumuri rw'Ivanjiri. Gira impuhwe utwumve. Dukomeze kandi uduhe kuwukorera mu budahemuka. Gira impuhwe utwumve. Erekeza ibyifuzo byacu ku byiza bidashira. Gira impuhwe utwumve. Ha umugisha abatugirira neza. Gira impuhwe utwumve. Ha buri wese umusaruro kugira ngo tubashe kugusingiza. Gira impuhwe utwumve. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura uduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, wowe soko y'ibyiza byose, twebwe abawe bagutakambira, uduhe kujya dutekereza ibitunganye tubibwirijwe nawe, no kubikora utuyoboye, ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu. Amina. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Indamutso ya Marayika. Marayika yasoje ubutumwa bw'Imana kuri Mariya, maze Mariya asamishwa na Roho Mutagatifu. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wehebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Dore ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingerweho. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wehebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nuko Jambo yigira umuntu, abana natwe. Ndakuramutsa Mariya, wuje inema uhorana n'Imana, wehebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Umubyeyi mutagatifu w'Imana, urajye udusabira tubone guhabwa Yezu Kristu yadusezeranyije. Dusabe. Mana, turagusaba ngo roho zacu z'inema yawe, kugira ngo ibyababaje Yezu Kristu n'umusaraba we bizaduhe kuzukana ikuzo nka we. Twebwe wabibwiwe na Marayika yuko umwana wawe wigize umuntu, ibyo turasaba bwa Yezu Kristu Umwami wacu. Amina. Mwamikazi w'intumwa, udusabire. Icyumweru cyiza.